uwo dukesha ubugingo. Hari ubwo tubona ibituneza umutima ugatuza bitavugwa, hakaba ubwo duhura n'ibiduhuhura tugahahamuka ihumure rikaduta, rikatwanikira tukarirora idutsi, haca akanya tukaribura irengero, tukazenga amarira mu maso, amage akadutera kurira yo kwarika. Tubona bucya bukira, twaca amaraka bigakunda, twabona uko twica isari bikatuneza, tukibagirwa ko hari abicira isazi mu maso. Turera abadukomoka urukiryi, bakwigira hejuru tukishima, tukibeshya ko ari ubwira bwacu n'imbaraga zacu duhorana ku murimo. Zigatera abanyabyano bitatse ibirezi kuyobora cyane iyo bonsa, babikesha ibinyamafufu byatuze ubutaka, ibinyamisogwe bihurwa bihugirwa binahunikwa, amahundo ya gikore n'amamikazi ay'ubusetura n'ayayunda ariko umweru, akaza ari ukubeta, kwigogora, kuvugira no kuvuza uruyama, hagakwizwa igikoma mu babyeyi. Kabiri gatatongera igataho, akarema k'igikoni na Kagame fudu, bigatera abacu gukura neza, bakiga heza ndetse bakamenya. Nyamara uwahanze byose ari we Nyagasani dukesha ubugingo, tukamwibuka gusa iyo turi mu mage, hakaba n'ubwo duta ibyiringiro n'amizero. Uwo dukesha ubugingo, uwuduhuriza mu rukundo, uwudutera gushinga ibirindiro, ni wo wakaturutiye byose. None se izo ntege twirata ni ntizo atari we intege zibinteja, ataba we nta musaruro twaronka, atabaye we ibyonyi n'ibiza ntiwabitsinda. Ese ko twigira abo tutari, ninde ugena urugero rw'ibitotsi atajya munsi cyangwa ngo abirenze, cyangwa ngo yihitiremo amoko y'inzuzi arota? Ukajyaho ukarera ukaboroga ngo umenye uhoraho yaragutaye cyangwa utakikwibuka, kandi atahana abo yaremye. Akabatuza, akabarinda, akabaragira, akababera byose, banamutera umugongo bakagira ahaga, akabangukira kubacungura. Niducengerwe n'iri banga, uwaduhanze aduhora hafi, niwe mahoro yacu, gukira no gukena tubihabwe nawe. Ariko iherezo ni umunezero, ituze n'amahoro, ibyishimo bidashira n'ubugingo bw'iteka, tubikesha ubudacogora no kumubera igisingizo kimurata, we dukesha ubugingo. Nihita Yesu wakayijuka ka serukotse rwa ruhage rwa bigogo bya Buhutu w'umuhondo gwa nkoko ya nkokuzi, isatu ishoka bagasamara ibishyika bishyika umutware ku mutima, ishyikana ku mibiri ingero yasumye ikinyiko nyamuca mu gakanga bari bagacira icyo ngo mico myiza yahaciye. Hita Yesu Sostene.